kandi no kubishye nta muntu ugiye amahirwe nka Fabrice ariko mana uzi ko nje n'ubu ngunte nabyumva mwana akura muje amagize amahirwe koko ubuse koko nanye nzafranga mwana kubera iki rwo mubishaka cyane ntabishaka uzi umuntu yageze hariya ubuzima mana abufite mu ntoki nta kintu ngira kwifuza cyabara kubeshya ahubwo mana uzi ko hari ahabore yuhageze yutitwaye neza n'ubuzima arufite do birakujabuka nyumvire no mujama mana ari serious uje ashoze abana ba muri Canada na state uryo babameze mone mana rezo nizo zibisha mana usanga abana benshi bavano bari serie bagera hariye bakibera abasinzi kandi umubyeyi barihinza agashaka ibicwa akaba yanegureza kugira bagere ariko bagera ntibanige ahubwo nyine mfite ikibazo ko na Fabrice ariko bizamera ariko mana Karine yarize koko sikoje ngo Fabrice yapfuye mwana mana nuko uri ko imana nta kubeshya nta muntu ugira amahirwe nka Fabrice reka nkubwire ntago nzi ko Karine akunda Fabrice bingana gutya ndika kajamwa eh dore yati yati yakere siko numvaga nawe warafrayinze mwana reka reka ngo nzi frayinga ngiye mana ese bro warusigaye baye uziko derukana ku itariki 16 z'ukwakabiri 2013 za mu gitondo reka reka mana ibyo bintu kawe bro kabigeza aho mana usiko narinzi ko wahindutse wakintu uziko kimeje mu meze mana mwiminje ngambere bro mana gahinja banze rero so mpagaze ubwo uri ko nenge nare ndabamera nka gahinja ahubwo weka nkubwire biba ari nka ninjoro bakagushira ahantu bagashyamo n'uruhinja akagukura mu isura n'ahantu babatandukanyeza ese bro murapfuka imwana atagiwe abagaye sha nibiroga sikuru bro n'ese wana fa sikuru suze no gusuza amaji yawe mwana mana ndi mu bintu byinshi byatare kumva fitanaship mana mu mugi n'ese sigaye yigiba iki none bro ndi kwiga ibintu byanjye niko nabuhanga yewowe bro mbonye muzanye mfashe muri byanjye byo gutuburira abantu tuburira abantu bro reka reka mana tugomba gukoresha ubwenge dufite mana ko byaza mu musaruro mana sibyo nirwaga mubwira ya na Fabrice mana none dore Fabrice yegereye amahirwe amwohereza muri Canada ariko mana uriya mujama yakundagira koko dore kari jipuku yakundi jipuku ubu siri kumbwira ko yatinyaga gukora ibintu bitewe n'uko nabo bamukaniraga bwambwiza ukuri ubu ngubu kagiye kure iwabo si hazashya mwana mana uriya ni umuntu mukuru mana natimenya zahitamo nta birenze bro nta kubeshya ndumva nawe nta hantu mutandukaniye ngiye mu gihe gutya mbe mbacitse tuzahuza hari nyereranye ukomeje ngiye mu gihe gutya simwe mbacitse ngiye mu gihe gutya hari umuji wanjye afite agafone karimo password kugira ngo tugereyo tugatunganye kumva aduhe ibiceri imana niba arimo ibiceri se yariri tukomeze nari ngo tugereyo bro nyizo teho ubwo nige uzagukiza gi uteze none se kirakira kintegeza ko kikuragira mana ubu ngubu wasamye imana cyo bwo gukora asikira katijya mu gihe bavuze ko ari ubwenge bwanjye byo bemera asika mu gihe nkungu uraje nyemera ngo akimo internship ose koko singemera baya cyane mana icyo dupfange nawe urigemera byatari kumva kandi nago bira biro birenze mana ubwo nigisha mana ibiriya bintu kumva nange nkumenye ho mu gihe udahari nanjye iko hari n'ikenyerero ndanze sha uri kugira ngo unyibete wowe hanyuma ugende urya amafaranga wenyine n'ujye ubona karaga ujye impamagara ariko ubu nzagenda tugiye kuri inzu yasangiye sibyo akere kere wenda nabyanze
Oya mana we wibigira intambara ari kumva. Ibyo akamuzaje bizanje zaje nkora buru bigira ikibazo. Ko apiti. Mwebwe mwiteru yakabari kose muri kuvuga gusa mwasakuje. Nimwe muri mukabari mwenyine. Bagiye muvuga gahoro nabandi nabo bakabona uburyo baganira. Kandi muzarabukira. Ariko bana narabasanze urashaka iki? Bora rugiye kutugira inama nkazazi neza Paxi narambiwe. Kwisha mana harije muvye nkuri bafite ibicwa ari kumva. Akaba yabidukoma cyangwa ibiraka. Mura kumisa mukicara ngo mugasakwiza abantu bakuru iwanyu nta bakuru bahaba sikwajya ngo ntagumugeze murerwa ndiye mu Vienna kitiri mu kabari se umuntu agomba kuvuga uko ashaka banza wumve mana mu vi hari yawe kuvuga okay ibizu. Okay ibyo tubyihorere ka mbabwira icyo ashaka kubabwira yango bite Nakomeje kumva ko muri kuganira muganira mu cyo kuhakinga ibyo bintu bimeze gute nimo sobanuko ibyo bintu. Ubwira musaza ibintu tumaze mu gihe kinini apfa kuba ari igikoresho cya elektroniki cyose. Twe dukoza tukagisubiza ubuyanja. Ase bro ngiye kakwikina koko. Singiye byose ubikora mwana atavi urashaka iki ngiye ngufasha. Nyine urabona hari agatelefoni mfite. Ndashaka ko mugapakura ayo mafoto yose arimo mukayasiba neza neza ariko ikibazo nyine kuri mail naho ayo mafoto yageze. Oh, wigira ikibazo? Turabikora. Wigira ikibazo? Ngiye ninjira muri telefone y'umuntu nkoresheje SMS mwoherezanyije. Hanzwe ibyo ngibyo. Wongera amafaranga ukora ibintu byawe neza. Nako banza ugenda uzana akantu kandi ibyo tukwize. Ataza nkaho hari igihe usanga ari kuvuga gusa gusa. Ari kwivugisha gusa. Akantu ko kunywa? Cyangwa tukuyana sinza. Umva, garçon! Umva! Sana round hano sha sana inzoga tunwe eh gira vuba nzaza hari gyafite gahunda ntago hano twaje kwifotoza mera mutuno ubundi mugaba vugira tu cyo nyine urabona ndi iyi muse yo telefone ntago ari yanjye eh ariko nyirayo ntakaga kwoga tu iyi ninja ngo ni nyambo iyi tu katurebe atubiye gucinda izi sinisi nyambura nyambura mese murazi mwana sizi wo mujye bita Fabrice ndamuzi dore icuti iyo uri kumva ni sheri wiwe nibyo eh genda namuzi gikogora twawe rero bifate igihe kinini wongera amafaranga ndete mbi gukora aka kanya neza icyo mfa ni urubyiruko rw'ikigihe ngewe ni mumporera akazi muri kumva neza mukora akazi kandi mugakora neza nkuko mbishaka ubundi ikintu kirekeye n'amafaranga genda kibahereza mu mirwa kuko murabona amafaranga mutigeze mubona mu buzima bwanyu njyewe ndabishyurira hano mu kabari mujye muza munywa murya kugeza ubwo muzampamagara mukambwira ati turakwiyamye wowe mwebwe muri tayari se gukora cyane bakazi ke turagakora neza okay kozaho umva ngenza bishyura kano kabari mujye muza munywa murya muta mwebwe mugura akazi gusa ibyatangiye rwose nje byarantambaraje umva ahubwo se umva ndashoje ndumva ndashushe nta kintu kimwe kugira ngo nyakire.
Ce-am de ce arată-se? Să mă arată! Ii ce arată-se!